Imana data na mwana na Roho Mutagatifu amina. Nyagasani Yesu Kristo igihumaza gatatu mwumva watatifuje imva z'abakwemera. Nayo mpamvu imva y'umuntu ihora itwibutsa ko tuzazuka. Gira ubuntu bwawe uhe umuyoboke wawe kuruhukana amahoro. Uhe n'umugisha iyi mva igiye kubika umubiri we kugera igihe uzamuzorera mu rumuri rw'iteka. Oza duha kuzuka no kubaha iteka ryose amina. Batufashe kurutsa umurambo. Batufashe kurutsa umurambo. Ndabasaba ko twakwigira ugatambuka.
kugira ngo twinjize umubiri twajya mu kiliziya kugira ngo dutangire gahunda dutangire muhango wo gusezera umubyeyi wacu rwose muze mutambuke tujye kumutegereza kuko yadutegereza rero bize kugenda neza muraza gutwemerera se nk'abegera imbere kugira ngo tudaza kuvuya gusa no gusezera ku mubyeyi wacu ndabe nashidikanya ko ubw'igihe twafatirana akakanya abatagize amahirwe yo gusezera ku mubyeyi tukabikoresha igihe gito gishoboka kugira ngo tuze gutangira misa icyo gikorwa cyabaye uraza kunyemerera rero urahera hariya dusezera noneho ababo ku ntebe y'imbere umuryango wo hafi urasezera dusoze igikorwa tugikore cyihuse dutambuke dusezere ku mubyeyi wacu kugira ngo ugende neza korari yabidufasha mu ndirimbo tukabikora kandi kuri gahunda urakoze Oh,
Kristeza kuzwe ukore tutaname ingoro yensi waje kwifatanya n'umuryango eze umwana wabo akabari kasagaza Gabrieli nene Fabien kasagaza n'yensi kanjishi yavutse n'igituma wakenda mutatu na rimwe avukira Burundi Bujumbura akariza amashuri abanza prepa Gitega mu mujyi wa Nyarugenge nyuma y'amashuri abanza yize amashuri y'imyuga hanyuma akora muri biro pedagogique icyo kigo cyari icya Munyegike cyakoreraga nyine i Remera yashakanye na Rasheli bari bamaranye imyaka 20
babyaranye abana icyenda abakobwa batanu n'abahungu bane. Umuhungu witabye Imana yakoreraga ikigo cya Gitega ku murenge wa Gitega Kagari Kakora. Yitabye Imana rero kuwa gatanu tariki ya 20 azize impanuka. Nagira ngo dufatanye kumusabira twese n'itambo cy'Ukarisitiya. Kristo Yesu akuzwe. Somo ryo mu ibaruwa mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyaroma. Ibi twabyongeraho iki? Niba Imana turi kumwe, ninde waduhangara? Yo itimanye ndetse n'umwana wayo, ahubwo ikamututangira twese, yabura ite kandi kutugabira byose kumwe nawe? Ninde wagira icyo ashinja intore z'Imana ko Imana izakuba intungane? Ninde uzacira, ninde uzazicira urubanza ko Kristo Yesu yapfuye ndetse ko yazutse, we uri iburyo bw'Imana akaba anadutakambira? Ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Ibyago se? Agahinda se? Ibitotezo se? Inzara se? Ubukene se? Imitego se cyangwa inkota? Kuko byanditswe ngo ku mpamvu yawe baratwica umusubizo, batugize intama z'imbagwa. Nyamara muri ibyo byose tugatsinda kakahava tubikesha uwadukunze. Koko rero simbishidikanya,
ari urupfu ari ubugingo ari abamarayika ari ibinyabubasha ari ibyubu ari n'ibizaza ari ibinyamaboko ari iby'ijuru ari iby'ikuzimu ari n'ikindi kiremwa cyose nta na kimwe kizashobora kugutandukanya n'urukundo Imana idukunda muri Yesu Kristo umwami wacu. Ibyo ni ijambo ry'Imana. Abamukurikira n'abamukomeyeho bose
abateganyirizwa ubuzima bw'iteka bwo kubana n'Imana. Icyo rero nk'abakristo twemera kandi twizera nuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi tugomba kubamo. Ubwo buzima rero tugomba kubamo ubundi tukabubanamo n'Imana, nibwo turi kwifuriza umuvandimwe wacu Gabriyeli. Ubuzima bwe bwa hano ku isi ubwo twari tukimufite hari byinshi yakoze. Ibyo byinshi yakoze bitandukanye, akabikora mu bantu kandi akabikorana n'abantu. Ariyo mpamvu mwaje muri benshi kumutabara, gutabara umuryango, ikigaragaza ko hari ibyo yakoze byinshi kandi byiza. Ubwo ni ubutwari rero tumushimira, ariko hari n'ibyo atashoboye gutunganya. Uko byagenda kose nta ntungane ibaho muri iyi si. Muri byinshi tunyuramo hari byinshi bitugora, ibyo byose rero ducamo tutabitunganije. Waje kugira ngo tubisabire, kugira ngo ibyo ngibyo atashoboye gutunganya, isengesho ryacu rimufashe kugirira akamaro. Niyo mpamvu rero isengesho ari ngombwa, isengesho rigirira akamaro abacu bapfuye. Natwe rero twahisemo kuza kuguherekeresha iryo sengesho kugira ngo Imana imusukure maze mwakire mu ngoma yayo. Bavandimwe rero, mwagize neza gukora iki gikorwa. Gutabarana ni igikorwa cyiza cy'ubuntu, ndetse ni n'umuco mwiza, kuba ari n'indangagaciro ya kimuntu. Kubera ko niba tuzi neza ko twese dukenerana bamwe ku bandi, ntabwo iki gikorwa cy'urukundo hari uwakagombye kugihezwa. Mwakoze rero kuza gutabara umuryango, igikorwa cyiza cy'urukundo bizagikomeza. Ejo bundi yaba njyewe cyangwa wowe, twese rero turakenerana muri uru rugendo turimo. Ariko bavandimwe, ntabwo urupfu rwo bishyira iherezo ku buzima bw'umuntu. Ubuzima bw'umuntu burakomeza hano kuri iyi si, aba ari intangiriro, hanyuma urupfu rukadutegurira ubundi buzima nyabwo, bwa buzima bw'ibyishimo, bwa buzima bw'amahoro. Ariko kubera ko tuba tutarabugeramo, rimwe na rimwe dukunda kugira amakenga no kwibaza cyane, se koko ubu buzima burahari? Bigatuma dushobora kwibera uko twishakiye tutabwiteguye. Ariko bavandimwe, guherekeza umuvandimwe wacu nk'uyu nguyu hari icyo biba bigomba kutwibutsa natwe. Ntabwo ari ukuguherekeza gusa mu isengesho nk'uko twaje kubikora, ahubwo bijye bitwibutsa ko natwe ejo bundi ari twebwe. Hanyuma bitube twibaza tuti, nzaba nsize nk'iki musozi, umunsi wanjye nk'uyu nguyu nzaba nsize kuri iki musozi. Abantu bashobora kuzasigara bavuga, njya mbwira abantu ku munsi nk'uyu. Nibyo koko abantu ngo barashakisha bakabona ibyo bakuvugaho, rimwe na rimwe byaba ari nta bihari byiza ngo bakabihimba kugira ngo biboneke. Ariko bavandimwe, uzatume baguhimbira ibyo utavuze, uzishimire ko baguhimbiye ko wari umuntu mwiza kandi utarigeze kuba byiza. Nuko wakubaka ubuntu, wakubaka ibyo bikorwa byiza bizakuranga, maze ku munsi nk'uyu bakazajya babivuga koko ari byo. Kuba babiguhimbira ngo umuntu utari kumva udahari, tekereza ko nta cyubahiro n'agashema byagutera cyangwa se ngo bitera abo babikoze. Guherekeza rero umuvandimwe wacu nk'uyu, natwe abatwibutsa ko tugomba gutekereza ko turi muri ubu buzima ariko si wo tuzaba. Niba tutazabona umuntu rero, twebwe twiteguye gute? Umunsi wacu nk'uyu nguyu twiteguye gute? Hari byiza byinshi tumushimira Gabriyeli yakoze. Ubuhamya butandukanye ari ubwavuzwe wenda n'ubundi buri buze kuvugwa turaza kubyumva. Ibyo ngibyo ni byiza, nibyo tubwira kugira ngo natwe turusheho kwitegura neza. Ariko n'ibyo atabashije gukora we, twebwe dushobora kubikora. Aba rero araha buri wese kwibaza ngo njyewe mbaye wowe, cyane cyane tugasuzuma mu mibanire yacu n'abandi, kuko akenshi niho hatugora, akaba ari naho dushobora gutsikirira. Ni byiza rero kurushaho gutekereza natwe uko turi kwitegura umunsi wacu nk'uyu nguyu. Uko byagenda kose tumenye iminsi tumaze, ariko iyo dusigaje
imana ubwayo niyigize iyo mpamvu duhamagariwe kuba maso ugomba kuba maso buri gihe ugahora witeguye uvuga uti nyamara birashoboka nyamara birashoboka kuba maso rero ni uko guhora witeguye ni ukuramba buri gihe n'ibikorwa byiza ibyo bikorwa byiza abandi bakakwigiraho ukabera imbuto ibyo nibyo bizakwerekeza ibyo bizakugirira akamaro kandi nibyo bizatuma utibagirana bavandimwe reka duherekeze uyu muvandimwe wacu Gabriel mu cyubahiro akwiye kubera ko yatubereye umuntu mwiza akatubanira neza akagerageza gukora ibyo yari ashoboye ariko natwe tugerageze kubaka ubuntu nyabuntu natwe tugerageze kubanira abandi neza tugerageze kubaka ubuntu uzatuma abandi barushaho kubona ko ari cyo twabamariye nta kintu na kimwe rero cyakagombye tandukanye n'urukundo rw'Imana kuko twabyumvise mu isomo ryawe reka dushimire Imana ko yatugiriye ubundi ikaduhaga buri hehe tekereza ko twese uko turi aha nta n'umwe wigeze ategeka Imana ngo duhega buri hehe nta wigeze ayitegeka ni ukubera ubuntu n'urukundo rwayo yabonye ko ari ngombwa iduha umuvandimwe Gabriyeli kuki tutagomba kwishimira ko yamuduhaye none ikaba imwishimiye imwe na rimwe iyo duhuye n'ibyago nk'ibi hari igihe usanga dutangira kwitotombera Imana Mana kuki utumye biba kuki bigenze gutya kuki bigenze gutya bikaba bishobora kudushyira mu gishuko cyo kutukwemera nyamara si byo mbere na mbere ujye ubanza wibuke ko uwo muvandimwe Imana ihamagaye ntabwo uzi uko yaje niba utaratazi uko yaje uba waramuhawe kubera ubuntu bw'Imana utangiye kwijujura ubuse uwo mu murimo wawe nujya guhinga abantu bakureba igihe kikagera ukajya gusarura abantu bazasigare bijujuta ngo kucyo asaruye ibyo yahinze ntabwo bikwiye niba ari ibyo wihingiye bakureba ntabwo bari bakwiye kwijujutira kubisarura bavandimwe rero natwe urupfu ntirugatume twitandukanya n'Imana urupfu ntirugatume twijujutira Imana ahubwo tujye tuyisaba imbaraga zo kwakira ibyo ngibyo byose bibaye ibyo tunyuzemo tujye tuyisaba imbaraga zo kubyaza ngibyo icyo twakagombye kwitaho nk'abakristo naho guhita duhera kuri ibyo byabaye ku byago twagize n'ibindi bibazo twahuye na byo mu buzima tukumva ko Imana nta gaciro igifite mu buzima bwacu ni ukurengera abantu Imana rero bavandimwe Yesu yaravuze ati ingeso kandi ubugingo unyemera nawe yaba yarapfuye azabaho byongeye umuntu wese uriho kandi akanyemera ageze gupfa ni mucyo rero turagize Imana umuvandimwe wacu batuvuyemo urajya gusubiza mu gihe nyagasani nyagasani warimye ingo ya Lazaro guhanagura amarira ni wasubije abapfuye ubuzima duherereye umuvandimwe wacu baguye mu bugingo bw'iteka ni wasezeranije ijuru igisambo cyagusabye imbabazi ku musaraba tugereze umuvandimwe wacu baguye mu ijuru turabigusabye uhagije umuvandimwe wacu bahera amazi y'abatisi mugirirayo ikimenyetso isimu mwakire mu bana bawe turabigusabye natwe abababajwe n'uyu muvandimwe wacu Gabriyeli dukomeze mu kwemera no kwizera ubugingo bw'iteka turabigusabye nyagasani Mana yacu girira impuhwe umugaragu wawe Gabriyeli ugirire ko yahoze yifuza kukubera umuyoboke udahinduka maze ureke kumuhanira ibicumuro bye ukwemera kwe kwamubuje n'umuryango w'abemera ubuntu bwawe bwose n'intekerezo z'abamarayika n'abatagatifu bose ubwa Yesu Kristo umwami wacu dukomeze gutura thank you.
kugirango abashe kuzana kuzapfa bidashidikanywa bahumurizwe n'isezerano ryo kuzaba umuziraherezo koko rero nyagasani abayoboke bawe ubugingo ntibawushubuzwa ahubwo bahiye ubundi maze ubuzima bwabo bwo kuri iyi si bwamara kubushira bakimurirwa mu ngorane gukoraho Imitwe yose y'abamarayika n'abatagatifu bawe bose waduhanikira icyari n'igisingizo cy'izina ryawe tuvuga ubudahwe amatwi Mama, vai no céu. Mama, vai no céu.
Oh,
cyagiye tuma ku berekezo wacu kugira benshi barabizi ariko tugize amahirwe yo guherekeza bamwe umubyeyi wabo abandi umwana wabo abandi inshuti yewe no mu zindi nzira zitandukanye aka kanya gato rero duhawe ndagira ngo munyemerere twakire ubutumwa bugera kuri butatu buza guherekezwa ubutumwa bw'umukuru w'umuryango turabanza rero ngo umwe bavukana umwe mu bavukana na Gashara na Zanabiye ari we Karaba Celestin namara kutugezaho ubutumwa bwe ndaza gusaba abana na mama wabo ko baza gutambuka tukakira ubutumwa w'umudamu we buza guherekezwa n'ubw'abana umwe mu bana ubahagarariye nyuma yaho tuze kwakira nyine nk'uko nabivuze ijambo ry'umukuru w'umuryango akanya keza rero mwebwe twakire ubutumwa bw'umwe mu bavukana nawe umubyeyi Karaba tumaje kubashimira mwese abaje kudufata mu mugongo muri inshuti nziza muri inshuti zifite urukundo rwinshi cyane padiri hari ijambo ryiza cyane yavuze rwose ntekereza kugira ngo no mu nzira mugenda mugire mubitekerezaho kenshi umuntu yashaje urugendo rwe abantu benshi bagenda bamuhimbira ibyo atakoze ariko aratubwiye ngo ni byiza kugira ngo dukore ibyiza hanyuma nibajya kudutangira ubuhamya bavuge bya byiza twakoze imana rero ibahe umugisha uyu Gashagaza Gabriel rero niwe mfura niwe mfura mu muryango wacu umuryango wa Gashagaza Fabian niwe mfura Gashagaza Gabriel niwe mfura mu muryango wa Gashagaza Fabian ubwitonzi bwe ni ubwa kera yagiraga amagambo make iyo mwaganiraga byagusabaga gushakisha amagambo kugira ngo muganire ni make cyane yagiraga rwose noneho rero yabivanye kuri data rero kamuza muduherekeje ashize imyaka cumi muzehe wacu yitabye Imana rero yakurikije data na data agira amagambo make cyane n'uwo rero w'umukuru wacu ni uko byagenze yagiraga amagambo make akurikije data ariko data murabizi ntakiriho mumaze imyaka cumi mudufashije kumuherekeza Gabriel rero aho yari atuye n'aho yakoraga yari urugero rwiza rwiza pe dukwiriye kwigiraho natwe asize ipfuki icyenda imana izadufashe izadushoboze kugira ngo tugumye kubasura imana yo mu ijuru ibaho umugisha murakoze arakoze kandi ukomeze kwihangana wihanganishe n'abavandimwe n'inshuti kandi munyemerero umuryango we utambuke twihuse kugira ngo twakire ubutumwa bw'umudamu we ndetse n'abana bakomeza kwihangana muri ibintu bitoroshye ariko tuzi neza ko imana yo mu ijuru niyo yabibye none yasaruye ashidikanya ko yagiye mu ijuru niyo mpamvu mubona umutima wawe
gerageza kubukomeye uyu papa w'abana twari tujuje imyaka 20 ubu kwa mbere tuba imfura yacu uyu mukobwa iyo dushima Esteri agakurikirana nda cyashima Kelly agakurikiraho Irakoze Emery agakurikiraho uyu muhungu niwe muhungu mukuru akaba yitwa Mugisha agakurikiraho Iratangaje Honorise akaba akurikiraho Isezerano Rwemedodi akurikiraho Byishimo Chance Desire agakurikiraho iyo yabikoze Kenny Bucura Mureba akaba ari umukobwa akaba yitwa Umukundwa Ange Blessing ubwo ubuhamya mvuze ho gatoya guhamya kuva twabana ntabwo nigeze numva n'umuntu abwira nawe nanjye ntabwo yigeze ambwira nawe najyaga mubwira ngo ni papa wanjye kubera yuko yaneteshaga mu buryo bwose nanjye ubwo yumvaga hari umuntu wamvuga nawe ikindi yakundaga abana be yakundaga umuryango yagiraga inshuti nyinshi ubu bamwe ntibabimenye kuko inshuti yagiraga nkeka ko zakuze nka kirisitu kugira ngo umunsi yakozeho impanuka mu rukerera rwo ku wa kane bamamagaye abakozi bakorana mu kazi saa kumi zishyira saa kumi n'imwe za mu gitondo bambwira ngo ninze ndebe muzehe ngo akoze impanuka ndababaza ngo ntabwo ari garave barambwira ngo ni garave kuko bategereje imodoka ije kumutwara ubwo nahise mfata aba bakobwa bakuru bita kwirukanka tujya kumureba dusanga ari mu bitaro bya Nyarugenge nasanze avuye muri koma arimo avuga ngo mumpe imbabazi zawe abivuga nk'iminota 30 ntarashyira ubwenge ku gihe arimo avuga ngo mumpe imbabazi zanyu ndamubaza ni imbabazi uri kuzisaba abandi ndamubwira ni imbabazi Imana iraziguhaye ari ibyo nzi n'ibyo ntazi Imana irakubabaye ahita atuza ahita atangira aravuga atangira avuga ngo nimunyegure nicare nduhuke umugongo ndamubwira ni bambwiye yuko babaye paralize ahantu hose ntabwo kukwegura byashobora ubwo aragomeza avuga gutyo ngo bamwegure aruhuke umugongo abadogiteri babonye ko batari kumushobore bamwandikira taransiferi ambirasi niko kutujyana sehashika akiri kuvuga ngo tumwegure aruhuke umugongo nta rindi jambo yari afite ariko nkamubwira mva ari kunyumva akanansubiza nkamubwira se ngo wakaji urakanywa ngo ndakanywa ari uko ubanje kunyicaza nduhuke umugongo akamusuka gakeya nyine namubwira ni ntabwo kwicara byakoroha tugeze muri iri jansi akomeza rya jambo ryo kumwegura uwo munsi wose na ninjoro nuko yavugaga gusa bukeye umunsi wo ku wa gatandatu mu gitondo uyu Ange bakundanaga cyane abonye papa we agashaka kumuryama nibwo namwohereje mu rugo ngo atamubabaza no mu masaha yine nibwo nabonye asinziriye ngira ngo ni ugusinzira wenda kubera yuko abonye udutotsi nshima Imana nurakoze kumuhaye udutotsi ye kumva numbazanye umuriro mwinshi mwinshi nta nuko ndawumva n'urwayi atwika ahantu hose n'ahantu ndavuga ni buriya paralize irakize yo paralize ikize umuntu arashyuha mpita mufata nkajya muhanagura n'agasume nyine kugira ngo ngabanye umuriro
mbonye byanze mama za muganga ndamubwira ngo nimugabanyirize umuriro barawugabanya ariko nkamwegera nkamubwira ngo papa keri yihangane imana iradukiza nubona ndebesheje amaso gutya numva ko amunyumvisha nyuma mbonye ko nyine ari kundeba ariko atari kuvuga ngira imana nunama mu gutwi kwe ndamusengera kuko nabonaga ko ari kunyumva ariko atabasha kunsubiza ngira imana ni imana nimba ubona umutware wanjye atazakira ariko ukaba waramwandikiye ubugingo mworohereze nimba wamubabara mworohereze biruhuke kandi nimba ubona utari wamwandika mu gitabo cy'ubugingo umuvure akire abanze akizwe iryo jambo nyimara kubivuga nibwo dogiteri yampamagaye arambwira ngo nzanganirize uko umutware arwaye arambwira ati ukuntu arwaye ntagashobora kubaho dutegereje umwuka we wawe ndamubwira birumvikana se ko yaba agiye kwitahira arambwira ngo cyane rwose kuko uburyo arwayemo niyo twamuha icyo kurya no kunywa cyafunga umwuka ntabwo yabasha gukomera niyo babinyuza muri sonde ntibyakwemera ntangira kwitoza ntibyanyoroheye kubyakira nyine ariko naritojeje ndavuga ngo dogiteri abiganirije nanjye hakaba hari isengesho nari maze kumusengera reka nuze umutware wanjye agiye mu ijuru mpagurukaho ariko arambwira ngo nimpamagare imiryango bamusezereho bwari mpagurutse ngiye guhamagara nanjye guhamagara bamwe nsubira mu nzu ngo murebe nsanga baramworoshe bose birarangiye ko mbona mumworoshe kandi nta muntu woroshe umuntu mu maso ari guhumeka mwikuriye mbona byarangiye ubwo rero muri make ntabwo nashidikanya ko yatashye ijuru kuko yasinziriye nk'uko abakiranutsi bapfa nkaba mbasabira nawe ngo tuzahabwa ijambo ry'imana bavuga ngo icyama apfa nk'uko abakiranutsi bapfa natwe rero nicyo mbifurije kuzagira iherezo ryiza murakoze amazina yanjye yitwa Ndacyayishima Keriya ngiye umwana wa kabiri wa mama na papa njyewe nari ndi muri Zambia ariko nyine sinari maze igihe kinini ariko niho nari ndi sinzi umutima wanjemo umatira gutaha nageze mu rugo kwa gatatu nimugoroba mpura na papa wacu asohoka ajya mu kazi ni amagambo menshi twavuganye yahise asohoka aragenda kuwa kane siniriwe mu rugo basohotse iwe twabonana kuwa kane mu rukerera nibwo hatubwiye ngo akoze impanuka tujya kumureba kwa muganga dusanga ari muri koma njye mpita nsubira mu rugo kuzana ibyo bantumye ngarutse nsanga nabwo aracyari muri koma sehashwa niho twabonaniye kuwa kane mu masaha kwa gatanu masaha y'ijoro nibwo atangiye kumpamagara ngo Keriya mpamagara n'ijwi rirenga kane nzi ko ari muri koma ampamagara inshuro eshatu ndaza ndamwitaba akambwira ati Keriya mukobwa wanjye ahita ambaza bucura bwacu ambaza n'uyu nguyu ndamubwira ngo baraje mu gitondo bwarakeye mpita nyura uriya mutoya mujyana mu rugo ngo bamusigarane nagarutse bambwira ngo yagiye muri koma mu masaha nagize ngo arakangutse ya saa munani z'amanywa ngira ngo arakangutse basi mbona muganga ahita avuga ngo birarangiye ariko ikintu cy'ingenzi kimbabaje njyewe ni uko papa agiye tutaraganira iby'urugendo rwanjye ariko icyo nzi cyo ni uko papa agiye mu ijuru ntiyigeze aduhemukira ni umubyeyi mwiza ndetse namwe mwambashishikariza kuba mwaba intangarugero ku bantu bose murakoze umuryango turaza kugeza umwanya n'ubundi ibyo twamuvugaho ni benshi nagira ngo twakire ijambo ry'umuryango kugira ngo dusoze iyi gahunda murakoze murakoze ubundi umwanya nk'uyu umuryango wo gushimira abantu bose bagiye batuba hafi kuva inkuru itugeraho
twari tubona abatwandikira, twari tubona abadusura. Ese message n'ese yaje zitugeraho zitukomeza, natwe dukomeza gukomera. Akoyo mpamvu mpagaze hano, kugira ngo mwese mbashimire uburyo mwaje muri benshi kudutabara. Ni ukuri Imana ikomeze ibamwigisha, ikomeze tubane n'ibintu byinshi biba bitoroshye. Nshimira cyane cyane abantu bo mu Kove, abivandimwe bacu babereye yabaga yaratuye badutwanye kuri Munanira, abavuye ku Kibuye na Byumba, bose bari hano. Turabashimira uburyo mwitanze kugira ngo dukomeze berekeze umuvandimwe wacu, aho tugiye gukomeza, aho tujya kuririmbira hariya mu Rugarama ahita ku mirongo nyine. Tugiye gukomeza iki gikorwa cyo kumwerekeza, dukomeze mutube hafi, turi kumwe. Murakoze. Gracias.
Ara, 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 ara
Imana data na mwana na Roho Mutagatifu amina. Nyagasani Yesu Kristo igihumaze gatatu mwumva watatifuje imva z'abakwemera. Nayo mpamvu imva y'umuntu ihora itwibutsa ko tuzazuka. Gira ubuntu bwawe uhe umuyoboke wawe kuruhukana amahoro. Uhe n'umugisha iyimva igiye kubika umubiri we kugera igihe uzamuzorera mu rumuri rw'iteka. Uzaduha kuzuka no kubaha iteka ryose amina. Batufashe kurutsa umurambo. Batufashe kurutsa umurambo. Yeruzalem, I'm a
kwirirwa dukomeje gushima uko gahunda ziri kugenda n'ukuri n'ubyagaciro werekeza umubyeyi werekeza inshuti tujya tugira amahirwe rero ukubwirwa ibyiza turiho ariko no gusiga inkuru nziza imusozi nabyo bigira icyo bisobanura munyemerere aka kanya hagenere ababanaga n'umubyeyi wacu n'inshuti yacu munsi ku munsi ndavuga abakora mu murenge wa Gitega nyuma yaho twakire umwe mu bavandimwe babanye nawe igihe kinini urungano inshuti yakadasohoka urwanashyaka nyuma rero yuko twakira abo mu abakorana nawe ubwo turaza kwakira iyo nshuti kandi y'agaciro murakoze byose turanze tubabwire ngo mwihangane fatanye twese kwihangana ubutumwa rero dufite mu izina ry'umurenge wa Gitega by'umwihariko mu kagari ka Kabeza uyu muntu uvandimwe wacu twese twafataga nk'umubyeyi wacu twavuga ngo twese twihangane turi buze kuvuga ijambo rikomeye ukurikije ibyo twaguwe n'umuryango muri Edizi ko yari umubyeyi witonda w'intangarugero no mu kazi ke ka buri munsi yari intangarugero muri byose njyewe tumaranye umwaka umwe n'amezi ane dukorana ni umwe mu bantu ntigize mbwira mu nshingano ze ngo kuki wakoze gutya ahubwo agiraga uruhare mu gukebura bagenzi be kugira ngo bigende neza uyu mubyeyi rero yatabarutse neza nk'uko n'umudamu yabivuze yatabarutse gitwari ni mu twese twavuga ngo tudashidikanya yuko yagiye aheza kwa Nyagasani rero yaba mu kazi yaba mu muryango nk'uko mwabyumvishije ikindi ni uko yakoze agisida yari ari mu nshingano zo gukorera igihugu ngira ngo byari mu hagati ya saa 7 na saa 9 nibwo yakoze agisida ajyanwa kwa muganga nk'uko bababwiye ariko buriya buri wese aba afite igena Imana yamugeneye rero uyu mubyeyi wacu turifuza yuko uko yakoze neza akorera umuryango we nk'uko yatubwiye ko yakundaga umuryango we uko yakoreraga igihugu yitanga natwe turamuhamiriza nta kibi tuzi kuri Gashagaza Gabriel mu minsi ye ngira ngo natashye nka saa 11 musaza ndamusezera ariko yaramaze iminsi avuga ati kuwa mbere mwazampaye umwanya nkaruhuka ko numva ntameze neza ndamubwira tuti rero uze kuvugana n'uyu hanyuma kuwa mbere bakureke uruhuke uwo munsi twavuganye ntaha nibwo baje kumpamagara yuko byagenze gutya mu by'ukuri aho waca hose Imana ibifite uko iri buze kuguhamagara kugira ngo uyisange igishimishije kuri Gashagaza Gabriel ni uko asize inkuru nziza imusozi umwana we wavuze ijambo yavuze ngo ese twebwe twagira gute ni iki twebwe twakora kugira ngo natwe tuzasige inkuru nziza uyu mubyeyi rero Imana ikomeze mukuza heza mu izina ry'ubuyobozi bw'umurenge wa Gitega inzego z'umutekano inzego bwite za leta n'akagari ka Kabeza karabwira umuryango ngo nukomere kandi turi kumwe ngira ngo umudamu we twavuze tuvugana kare tuzagira uko tubasura dukomeze tuzababa hafi uko dushoboye murakoze arakoze ukomeze namwe kwihangana kubwo kubura umukozi mwiza kandi twabivuze birasobanutse rero twakira inshuti ye kandi akaba n'umuvandimwe by'umwihariko
yakoze. Mwiriwe mwese. Sinzi ko ndi bugira amagambo menshi yo kuvuga kuko uyu gashagaza duherekeje n'urungana andusha imyaka ibiri ariko mu buto bwacu iwabo hariya mu Nyakabanda hari umuryango avukamo ari n'uwacu bari inshuti noneho natwe dukomereza tube inshuti ni amahirwe adasanzwe urebye imyaka ishize akaba yari akiriho nanjye ndiho nkaba mbashije kumuherekeza nta mahirwe ni amahirwe adasanzwe njyewe twarakuranye mu gipadiri hari Nyamirambo mu gihereza nirimo kwa padiri uko bahoze bamuvuga uko yitondaga ubwo nanjye nuko nari meze njye twanabanye no mu nzu noneho tumaze kuba abasore twigiye hejuru twarabanye dusangira tugira dute nuko igihe kiza kugera arashaka nanjye ndashaka none igihe kirageze nk'umuntu ukuze kuko nawe yari akuze ariko bitavuze ngo yarageze igihe cyo cy'imyaka yo kwigendera cyari kitaragera njye ndihanganisha umuryango we ndumva ari ryo jambo rikomeye navuga umuryango wihangane tubuze mbuze inshuti abuze umwana ababyeyi ndavuga umubyeyi we abuze umwana we barumuna we babuze mukuru wabo abana babuze umubyeyi ndagira ngo rwose mwihangane ahangaha niho twese tuzanyura gusa twishimire ko tubashije kumuherekeza tunangana gutya murakoze arakoze na buri wese uri hano afite icyo yavuga ariko umuntu wike tumuherekeze kubwa iki kirere cyiza tubikore kandi tubikore kuri gahunda dufashijwe n'ubundi n'uwo tuyoboye turaza kugira n'undi mwanya aho twamutaramira kandi tukamukomeza kuvuga ibyiza bye murakoze amezi intambwe zanjye nyagasani mukurikire ndagandabirana mu buzima bwanjye bwose ngukorere mutwari inyongerere imbaraga nyagasani Imana ishobora byose yashatse kwihamagarira umuvandimwe wacu Gaburiheri Gashagaza tugiye kubika umubiri we mu gitaka kugira ngo usubire aho waturutse kandi kubera ko Kristo ari uwa mbere mu bapfuye akaba ari nawe uzaduha umubiri wacu gusa n'uwe wazutse muze tukatakambire umuvandimwe wacu Gaburiheri Gashagaza kuri Nyagasani kugira ngo azamuzure ku munsi w'imeruka amushyire mu batagatifu mu bwami bwe nyagasani mwe iruko ridashira maze umwiteka nyagasani mwe iruko ridashira maze umwiteka aruhukire mu mahoro nyagasani mwe iruko ridashira maze umwiteka aruhukire mu mahoro niba umubyeyi we watisimu uri hafi abe hafi hanyuma akurikireho umuryango we uri kubana basaba abana begere hafi b'umubyeyi kugira ngo
teramazi n'indabo n'indabo zi hafi teramo nabyo bijyane ubaze ku muryango bari hafi nde wati suri hafi udamu abana mwe ufata abana mwe Ariki
aho umwanya hano tubatange kugira ngo mukore akazi Nyuma ya famiye Gashagaza Gabriel harakukirwa na famiye avukamo ndavuga famiye Gashagaza Fabien mukecuru n'abavandimwe bo ndavuga abavandimwe ba Gashagaza n'umuntu famiye Imana ishimwe Jean Dodier famiye Kodo nabo babe hafi kugira ngo bahe icyubahiro umuvandimwe inshuti uwacu kandi ko tuzongera kubona abacu twabuze famiye Butera Andre murakoze twakire famiye habo umugisha itambuke nayo famiye habo umugisha itambuka na famiye Karangwa Celestin bayitegura famiye habo umugisha itambuke ariko none warinzwe
aza gusaba famille sinzi nkayo Alphonse ibe hafi na famille sinzi nkayo Alphonse itambuka murakoze famille Karangwa famille rasi tambuka ndaza gusaba famille Gasore Serafin ko nayo iba hafi famille Timana Emmanuel batambuka nk'ikimenyetso cy'icyubahiro batambuke kugira ngo nabo nk'ikimenyetso cy'urukundo bakunda guhe umubyeyi batambuke kuti bavandimwe murakoze kubw'iki gice cyiza dukomeje kubashimira n'umuntu ko tukiri kumwe namwe ariko ijambo nyamukuru turaza kuribwirwa n'umubyeyi kaba n'umukuru w'umuryango nyuma hepfo gato tugiye gukarabira hano hepfo mu ikorosi hari materineri hari abantu barahazi turagenda buhoro buhoro uko twaje ubwo umukuru w'umuryango araza kudushima n'ubundi muri rusange ariko ijambo riruta irindi ukubabwira ngo mwakoze dushima Imana yaduhaye ikirere cyiza ikaduha abantu beza nk'amwe badutabara kuri uyu musozi urupfu rwaje rutunguranye ariko mwagaragaye ni ukuri mugihe rero umuryango uza kumufata amafoto natwe turagana hari hepfo tukarabira umaze gukata muri ikorosi na akamaternelle ndakora mutsa Maria ndakora mutsa Maria ndakora mutsa Maria Yehova Imana Data cyamara nyirimuwe wibuke ko ntawe ugeze kumva ko ashize waje guhungiye agutakambira mu murengera umusabire icyo gituma mwese ndakugana nkuganyira mu mpagara n'undi munyabyaha mubyeyi umukiza n'ibirengagizo byo mubwire ubyumva ubyiteho kirimo tusanga icyaha uje dusabira twese abaguhungiye bazina bacu batatifu mudusabire bazina bacu batatifu mudusabire ushobora byose nabo mugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nitugume mu mahoro ya Kristo roho yanjye irasingiza nyagasani n'umutima wanjye uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye kuko yitegereje ubukene bw'umuja we dore kuva ubu ngo amasekuruza yose asanye itomoye kuko nyir'ububasha yangiriye ibintu by'agatangaza izina rye nitagatifu kandi abamutinya bagererewe uko amasekuruza agenda asimburana n'amasekuruza yerekanye imbaraga zimuri mu maboko yatatse
byatanyije abikuza mu bitekerezo by'umutima wabo yabananuye abategetsi bakomeye bava ku ntebe zabo maza kuza bakene abashonjiye abagwirije byiza maza bakire bagenda maramaza akaba ararikiye gukurikira uyu muhango wo guherekeza umubyeyi wacu Gashagaza Gabriel. Uyu munsi turi kumwe n'abana be twifuje kubaganirizaho gatoya batubwire ukuntu bari bazi umubyeyi wabo ndetse batubwire n'ibigwi bye mu magambo makeya tukomeze tumwifuriza kuruhuka no kugira ishya n'ihirwe mu buzima buhoraho bwa Nyagasani. Tumva gatoya twatuganiriza gatoya umubyeyi wanyu twumvisha benshi bavuga ko yari intwari ariko se mu by'ukuri ubutwari bwe mu budusobanuro gatoya mu magambo makeya. Murakoze. Papa nyine yari umuntu ucisha make. Yego. Wamuvugishaga yajyaga kugusubiza nyine abikuye kure nuko adakunda kuvuga. Yego. Yari umuntu nyine utazi kuvuga nabi mu rugo yatahaga akaruhuka bwagera nimugoroba akongera agasubira mu kazi. Yari umuntu nyine twavugaho ibintu byinshi umuntu utazi yajyaga guhembwa akabwira mama akaba ari ujyayo kuko yavugaga ati wabona njyayo yakibaza ko umugore wanjye ari he agaha icyubahiro mama akamukunda cyane agakunda abavandimwe banjye ndetse natwe. Papa nyine ni umuntu ucisha make niko namuvuga. Yego. Wigeze kuvuga ngo wari uri muri Zambia twari turi mu rusengero ariko ngo wumva wowe bikujemo kumva ngo waza mu Rwanda ntabwo icyo gihe bari bwakuhe inkuru y'akababaro yuko umubyeyi wawe yitabye Imana. Njyewe nari ndi muri Zambia numva nshatse gutaha ariko binyura yuko nshaka kujya kugaruka muri korali yanjye ndetse naraje kuraho ikigo cy'Imisagara. Yego. Kuko nyine raje pulaya ya Kimisagara ni ikintu kidufasha cyane. Twebwe nk'abanyeshuri ba Kimisagara turi abantu bakunda gusenga kandi tugakunda n'abayobozi bacu b'ikigo. Ahantu nari ndi rero byabaye ngombwa ko numva nkeneye kugaruka ngo mbe hafi ya korali iri y'abana n'igishaga ADEPR cya hafi mbe hafi ya raje pulaya Kimisagara. Yego. Papa rero njyewe naraje narabyumvishe nsabita icyenda ataha. Nageze mu rugo kwa gatatu nimugoroba kwa gatatu mbonana na papa agiye kwa kane aragenda nanjye nsiniriwe mu rugo kwa kane nene nagiye mu masengesho sinabonana nawe naragarutse papa nyine nsanga yatashye yagiye mu kazi. Yego. Mu gitondo saa 11 kuri uwo wa kane ubwo ari gutaha kwa gatanu tukabonana tukaganira kwa gatanu saa 10 mu rukerera nibwo baduhamagaye ngo Gashagaza Gabriel akoze agisida hano ku Gitega tumukuye muri Ruhurura. Yego. Nyine natwe twagerageje uburyo bushoboka nge na mama kuko mukuru wanjye yari ari kwa nyogokuru ku Kibuye nge na mama na murumuna wanjye yungu duhita dufata moto direct byihuse tugerayo nge sinabashije kumubona ariko murumuna wanjye na mama barinjiye nge nsubira kureba imyenda kuko aracyambaye imyenda y'akazi. Mu gihe ngarutse nyine nateze nge asashaka ko mama ambwiye ko ari bo babohereje se ashaka ngezeyo papa nahise mubona ariko mubona nyine ari muri koma birangora nyine kubyakira ndasohoka ahavire muri koma yakangutse arimo aratubwira ngo nimunyegure nicare. Yego. Kumwegura ngo yicare muganga twamubwira akanga ati ntago bishoboka yagira ikibazo. Nibwo yaje gukanguka akanguka atubwira ngo blessing ari he ken ari he batubaza abana babiri gusa. Twamubaza sepa kuri kutwumva ati yego noneho umwuka umubana muke ndabibona mbana muhaje sepa ushaka gupfa ngo hoya nago nasiga abana banjye nuko yambwiye niha icyizere nyine kazakira kuko yamaze umunsi umwe mu bitaro kwa gatandatu mu gitondo nibwo nagiye njya kwa muganga kuko nari nabanje gucyura blessing ariko aho gatoya dufite ngo bagasigarane mu rugo nsubire kwa muganga nyine ndebe uko papa ameze. Naragiye nsanga nyine papa yaguye muri koma ari muri yabaye pararize umubiri wose sinabasha kumuvugisha ndamwihorera nyine bigeze mu masaha 8 nibwo nasohotse nicarira hanze kumbi mama yaragiye asengera papa abwira Imana tuwiteka nimba uyu nguyu ari wo gutaha umucyure nimba ari umugeni wawe mama nyine aramusengera muragize Imana. Yego.
hari uburyo muri kuvuga ngo yakoze accident ariko hari umuntu ushobora kwibaza ngo accident yakoze ni iyihe ni moto yamugonze ni modoka yamugonze niki muri iryo yari yaravunitse akaguru yasaga nk'umanuka avuye mu kazi ku maeskari ari ku Gitega imbere y'akagari yaratsikiye ngaratoromboka abanza mu mutwe yasadutse umutwe nyuma buri yabamushyinguranye igikomere cy'umwobo munini nyuma ku mutwe Agisida akoze ubwo urumva ko ari agisida yo kunyerera na kindi cyabaye na agisida yuko yatsikiye kuko yavunitse mu ivi yakandagiye nabi ariko ni ryo gare rye buriye hanyuma wenda birababayeje natwe turababaje nk'abo familye biragoye ariko wenda mera Emeline gatoya atubwire urwibutso papa we azahora mwibukiraho amusigiye yego kindi nuko tutavuganye komera shiri sibyo komera wihangane mu isi niko bimera tukiri mu isi tuba dufashe igihe mu ntambara hanyuma uyu mukobwa mukuru nawe muduhere niko urakoze amazina nitwa niyo dushimye tutere bamucyaro mu rugo n'inama urabibona mbakwamukecuru umuntu wakundaga ababyeyi banjye numva neza ko na data nta hantu zajya mu buzima hano muri Kigali yego se ntabaye igihe kinini ariko ubuzima bwaho ndabuzi cyageze n'aho bavuga ngo ese abana bose tuzamara iki ndavuga ati Imana yo mu ijuru urabizi urabisobanukiwe bwa mbere akoze impanuka unamurokora turamubona mbese nyuma yacu harongera haza abandi bavandimwe barumuna bacu basaza bacu ndavuga ati Imana ndagushimye ko umurokoye irya none ubyo ni umugabo ndakwemeye numvaga ko ndi umuntu mama data n'ahantu bazajya nirirwaga mbwirwa amagambo se nyoko cyangwa so mva ibintu bibabaje ese ko nta buzima bafite muri Kigali ndi mu cyaro ku Kibuye ati nta nzu nta byo kurya yego bari abantu b'abakene umva nawe nyine umva ukibaza n'abo bana bose icyo tuzamara ariko mu ijuru Imana hari ibizi yego ndangije ndavuga ati Imana yo mu ijuru uko batwishimaho Imana nawe uzabakoze isoni avuga ati ni wowe Imana ishoboye byose nimba wumva ko azataha waduhaye data udukunda na mama udukunda ndahe imbere y'Imana ishobora byose nta kintu data yigeze adukorera cyatubabaza tuvuga ngo tugeze aho tuvuga ku abana b'ibiraro nyine tuvuga ngo data ngo yewe ngo nta na papa nta n'ibiki oya papa ari umubyeyi mwiza ndavuga ati umva iyo aza kuba umubyeyi w'umumama ubu yari kuba neza ati ariko ntagiye muri byinshi njya ku papa ajya gupfa narabibonye ngiye ndi mu cyaro niyerekwa ndi mu niyerekwa nararyamye ntaramenye impanuka nararyamye ndasenga narabatijwe ndi umwadeperi ndasenga ndavuga ati Imana yo mu ijuru warafuze ngo turinze uburayi urinze mama gukozwa isoni kuko ngo yabyaye abakobwa benshi ndasenga ndasenga ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo hagiye kuba ikintu kizabariza ariko bizagera aho bishire ndavuga ati data twese mpishuri numbwire icyo kintu basi n'ikintu ngura kizantungure narakimenye Imana yo kabyara irambwira ngo ninuze n'umubyeyi wanjye ugiye kugenda naramubonye turanavugana mu ishusho nyine batarambwira ko yashizemo umwuka ngiye naramubonye turi kwivuganira gutya amaso ku maso akajya mpamagara Gasiteri mwana wanjye nkamwitaba ati karame papa akambwira ati uri kumbana neza ndamubwira ati ndi kukubona neza ati kuki papa uri kumbaza amagambo ameze gutya yambwira ati mwana we ni uko umaze igihe kinini ntakubona kandi nanjye nari ngukumbuye ndavuga ati ndabishimiye mubyeyi ariko rero nsoreje aho
yego ndashimira abantu binaha ngiye nyine nago ndu binaha cyane ndashimira kuko mwita ku mfubyi no kubapfakazi mutita kuburanga bw'abantu cyangwa iki ndabashimiye ku gikorwa mwadufashije imana yo mwijuru bihera umugisha utagabanyije ibyo muzakora byose muzahirwe ika tureze ku kibazo kimwe aka kubaza wowe papa wanyu abasize mu buzima bumeze gute papa dusize mu buzima nyine ni bubipe ariko ndahamya neza nashidikanya ko imana ibizi izibiri imbere papa dusize mu nzu code adusize kurya nyine ari ikibazo niwe watugaburiraga akatwishyurira inzu muri abana bangahe twetura abana 9 abahungu 4 n'abakobwa 5 adusize mu nzu ubukode ariko imana yo mwijuru niyibizi ko data hari mwijuru imana izagenda ikamutuza heza ndetse natwe turi mwisika igakorera mu bantu tugatura heza yego hanyuma imana dukorera ni imana itagikoze isoni yego mufite ibyiringiro nk'abana batojwe bizejwe ibyiringiro ni byiza no kubikomeza wenda dusanga bakomeza nyine nifuza kuganira namwe n'abadukurikiye ngo nibura arushobora kuba atari ari hano kwitabaro ariko nibura akamenya naka gahinda n'uyu mubabaro mufite abana 9 n'umubyeyi asize mu bukode hari umuntu ushobora kubatabara gutabarana na ijambo ry'Imana bavuga ngo batabarana n'abandi niho bazagororerwa abajyana na Yesu gutabara abandi hari umuntu ushobora kubatabara mwaduha contact ya mama wanyu nimero ya mama wanyu ya telefone umuntu yizi hanyuma namwe umuntu dukurikiye icyo numva nakwibwirira dufashe dutabarane n'aba bana kuko barababaye barababaye abantu rimwe na rimwe turaza hano kwirimba tukarira twamara gutaha buri wese akigira mu bye ariko ushobora gukorera umugisha akarya jambo Yesu yavuze ngo nari indwaye muransura mu nzu y'imboye murange murira nari imbabaye munyereka imbabazi nahandi rero Kristo akora ni muri mwebwe umutubwire nimero za mama wanyu nimero ya mama ni 0 7 8 7 2 9 1 5 6 tuyisubiremo 0 7 8 7 2 1 5 6 iyi nimero umuntu yanayihamagara wenda ndifuza kuzabashaka nkabasanga mu rugo tukaganira namwe na mama wanyu niba ntacyo bitwaye iyanjye yo ni 0 7 9 0 35 83 45 reka tubabwire ngo imana ikomeze kubaho umutima wo kwihangana kandi muri ibihe bitoroshye uwiteka niwe mana niwe utabara abababaye niwe wita ku batagira shinge na rugero kandi ubu tuvugana niwe ubaye se w'impfubyi aribo mwebwe akaba n'umugabo wa mama wanyu tukiri hano kwirimbe hano dusoreje igikorwa cyo guherekeza mwene data natwe tubashyize mu biganza by'Imana kandi cyo muzabura muzakibwira Imana kuko Imana ni igize uruhare kubatwara umubyeyi kandi irabibona ko mukeneye kugira turabashimiye murakoze yego ezikereka wenda dusoza aba bana ndashaka kubaturaho imbaraga z'Imana uruvugo cyangwa nibindi bintu byose abantu bavuze urumva ko bafitanye igikomere cyo kuvuga uhereye none aha ngaha Imana izihagarare mu cyo cya papa wawe kuko mu byo nakurikiranye n'amateka ya papa wawe naho nigeze numva yarigeze abatererana rekubaza muri isengesho ubundi dukomeze umuhango wo kujya gukaraba ariko numvaga nifuza kuganira n'aba bana niyo mpamvu nayimbasigaje batuganire basengera Imana ibaho umugisha twumvise ko papa wanyu atigeze akoze Imana isoni kandi namwe muzahagarare mu cyo navuga ngo mu cyubahiro cya papa wanyu uko atakojeje Imana isoni namwe ntimuzayikoze iki isoni nzi neza ko ntacyo muzabura Mwami Yesu turagushimiye izina ryawe nirihabwe icyubahiro haleluya turi kumwe n'aba bana 3 mu bana 9 ariko ni wowe ufite imbaraga zihagije kuko natwe twese twagiye tubeshwaho n'imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti uhereye none reka urupfu rwa papa wabo ubavuyemo ntirubabere urwo kubasubiza inyuma ahubwo rubabere ibyishimo by'uko hari igihe Uwiteka bazongera bakabonana na papa wabo amaso ku maso muri wa muzuko ijambo ry'Imana ritubwira tubatuyeho umugisha w'Imana tubatuyeho kwihangana ndetse no gukomera
kandi cyubona cyahoze imitima yabo kikabakomeza uba aricyo ubashoboza kugeraho mu izina rya Yesu. Nubarinde ubakomeze kandi uzabane nabo muri byose. Ineza n'urukundo rwa Kristo bizababe hafi kandi umwami Imana ntagatuze uyu muryango utarabona icyo kurya, ntagatuze utarabona icyo kwambara, ntagatuze Uwiteka batarabona icyo kwishyura inzu. Kandi nizera nashidikanya ko nubwo papa waba atabahari wowe wabaha inzu ijambo ryawe rigahabwa icyubahiro. Ngo komeza kubana natwe, komeza kudushyigikira muri byose, dore n'abana b'abakobwa ndetse n'abahungu uzabubahishe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uko hari benshi baje gutabara abana b'abakobwa bazishimire gutumira imiryango yose yabatabaye mu kirori cyo kubashyingira no kubakira ingo z'umugisha mu izina rya Yesu Kristo mbisabye nizeye. Amen. Imana ibahe umugisha. Maze mana ubwo tuzahurira mu ijuru turamara natwe mana tuzagushima. Ngwangwe nubane natwe ubane na buri umwe wese uturagire neza ni kubwa Yesu urakoze. Amen. Ni kigera n'utuzamu muhaje kwiye
icyo umuryango uzaba umugendeye. Arakoze. Arakoze. Mukuru w'umuryango ubw'ubutumwa bwiza duhaye n'ijambo ry'ihumure Imana imuhe umugisha. Ubwo rero bavandimwe kandi inshuti, ntabwo navuga ngo iki cyiciro nacyo kirashoje, ariko uwaza kuba yanyaruka akareba uko mu rugo biriwe ni ukuri ntaza kubakosheje. Yabisobanuye neza, nta kiriyo gihari twavuga ngo kirimo kirabera he cyangwa hehe, ariko twasura umubyeyi, twasura mama w'abana, kandi byumvikanye. Ariko umunsi umuryango uzateganya bazatumenyesha, tugira amasengesho cyane cyane ko yari umuntu mukuru kandi w'umubyeyi. Ashoje rero anavuga ko umuryango utibagiwe umwana washyinguye umubyeyi we, ubwo igihe nyacyo nikigera umuryango wateranye hari icyo uzagenera uriya mwana. Nagira ngo rero dufatanyije tujye juru dusoze igice isengesho, ibiganiro bize kuguma mu matsinda, murakagira abazabatabara mwagize ibyago, akebo mwatugereyemo natwe niko tuzabagereramo, kandi Imana ibahe umugisha, muturamukiriza aho mwasize mu rugo, muti barakomeye kandi barabashima. Mureke tujye juru dushime Imana ku bw'umugoroba. Uwiteka Nyagasani Mana, tugushimiye ko wabanye natwe guhera kuri iki gitondo kugera kuri mugoroba. Twagize umunsi w'umucyo, twagize umunezero utari uwo kwishima, ariko n'iby'agaciro ko duherekeje iwacu. Komeza ufashe uriya mubyeyi, komeza ufashe bariya bana, ufashe umuryango muri rusange, ufashe inshuti, ikiruta byose ukomeze kuduha imbaraga izo kuzasoza urugendo rwacu neza. Data mwiza, rero tugushimiye ko wabanye na buri wese, ujyane na buri wese, kandi ubwo tuzongera guhura nabwo tuzagushima. Urakoze kuri Imana, urakoze ko waduhaye amahoro, urakoze kutugezaho amahoro. Byose tubisabira kwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro, amahoro, amahoro ni meza baba, mwese tuyakunde, tuyishimire, kuko Imana idahwema kubikora. Murakoze cyane.